Isa 11:48 murasuzwa na Kasi Ntamuhanga kuri mikoro iruhande kandi hari Gerard niyo mugabo Nyamihirwa. Gerard niyo mugabo Nyamihirwa waramutse neza Kasi hano. Igitondo cyiza. Igitondo cyiza kuri wowe ndetse no ku nshuti zawe ndetse no ku bakunzi b'ubuntu butangaje. Urakoze cyane rero ubwo ibyo uvuze nawe bikugirirweho. Ubwo nyine twabashuhuje. Tukaba tubasuje rero ab'iburasirazuba irengerazuba amajyepfo n'amajyaruguru inshuti za radio Amazing Grace iyo ziva zikagera zose reka tubabwire ngo bagire igitondo cyiza tukaba rero urumva tugarutse twagarutse kandi nyine tugarutse tuje tuba tuje hari ibyo tuba twateguye kugira ngo tuganireho na bakunzi ba radio ubuntu butangaje cyane cyane mu kiganiro cyacu. Ikiganiro cyacu isi ya none bakunze kwita ityazo muri amasaha rero turi kuwa 2 Kanama umwaka wa 2013 akaba ari kuwa 5. Nyamihirwa rero tukaba nyine twongeye tugarutse kandi ikibazo ni cya kindi cyumweru cya kangahe uravuga uti cyumweru cya ubu ni cyumweru cya kabiri umunsi wa 5 ku munsi wa 5 turi mu yandi magambo n'umunsi wa 10 umunsi wa 10 umunsi wa 10 tuvuga ku kintu cyitwa ku kibazo cy'uburezi cy'uburezi mu Rwanda n'ireme ry'uburezi kugira ngo ibyo bintu hasanze abantu bakunda kugira ibibazo yego nkuko bakabibikaho bakirwa bajyujurura mu matama yego abana bacu barapfuye we umwana wanjye n'umuswa pepe reka ukabirwa ibyari cyangwa hakaba nubwo rega buriya rero Kasiyani hari ikintu utazi none hari ibindi by'abayobozi badukanye ngabaturage mu birungo mu bihorere ngo bakunda kuresista ngo shanjuma ngo bakunda kurwanya impinduka ngo bizagira ngo bimenyere icyo rero bavunira ibiti mu matwi abantu bagavuza induru bagakokereza bigatanga. Icyo kintu rero ni ikintu nabonye koko abaturage baresista kuri shanjuma ariko batasobanuriwe ariko iyo ibintu batabisobanukiwe nk'ubu ndongera mbigusobanurire mbese giye Nyamihirwa mfite ubu narabibonye ku bintu byo kuresista kuri shanjuma ku baturage abaturage bacu n'abaturage batumva ikintu nyine iyo tutakibabwiye ndetse n'iyo ukibabwiye bwa mbere haba ubwo koko batacyumva ariko icyo kintu iyo ukomeje ukakibabwira ukakibasobanurira bakacyumva icyo kintu baracyumva kandi bakacyitabira ibyo bintu ndabigusubiriramo ni ibintu namaze kubona ni ibintu nabonye n'ubu ngubu kuko nge nkunda guhura n'ibibazo by'uko hari nk'ibintu nakunze wenda kuba mvuga nk'ibyo bintu abantu bakaba ntibabyumva ndetse reka mbikubwire nkaba nzi neza yuko ibyo bintu bishoboka ko nta muntu uri kubyumva nk'uko mbyumva narangiza ariko kubera agaciro numva kari mu kubyumva no mu kubimenya nkabivuga natangira kubivuga nkakomeza mbivuga bamwe bati ni shitani yigize umuntu ibana natwe abandi bati yarahanzweho abandi nuko yabaye abandi ariko jewe nkituriza havuga nti jewe nzi neza ibi bintu kubyumva icyo bivuze ku myumvire y'abantu nzi neza ko ari urufunguzo rwo kumva ubwo rero ndakomeza mbibasobanure buhoro kadukomeze rero dushyire ku ityazo Nyamihirwa ni ugukomeza ugashyira ku ityazo abantu bagahumuka ku mashuri y'ubu ngubu ariko rero ugasanga ababyeyi batisitwe mwarimu atisitwe umwana atisitwe leta atisinge hano hashyiramo kakanu ka radiba ariko tukumve ukuntu nako burya karyoshye ni kantu ka transparence usanga icyo kintu ejo nicyo twarimo abarezi twari kumwe bagiye batuganiriza ariko baranshimisha cyane kuko baravuze bati ikibazo n'abana uribuka ko nanagasubiyemo ati ikibazo rega n'abana n'ababyeyi leta n'abarimu iravuga iti n'abarimu n'ababyeyi ariko cyane hari ababyeyi none ababyeyi bakavuga ngo ikibo ababyeyi baravuga bati ni leta n'abarimu ubundi abantu bajya banumva impamvu ari ngombwa kugaruka tugatinda ku kintu nk'iki hano twumvira udushya mu burezi Yego ndagiye ariko ntibagiye kukubaza ubundi babana mu ishuri barakurikira mba numva barwana na nyiniyo ngo bazanye amanota 2 yamanga tata mw'abantu mwese ko amafaranga y'ishuri leta iba yayatanze kare rekera usiri ibyo hatagira n'ukumva w'umubyeyi urafata abantu ugashumura ntuzi ngo bigishwa nande imyigire yabo
ntuyitayeho. Ese ayo mafaranga y'uvuga leta itanga kuki udakurikirana ngo umenye imikoreshereze yayo? ariko koko uzi ko ibyo byose bigira ingaruka ku burezi. Hindukira siridiyo. nyamara urakoze kandi burya ni nacyo ngukundira, bugira inama zubaka ibiramo. Ireme ry'uburezi riraharanirwa n'iry'irema, izingiro ryabwo rikaba ubufatanye hagati y'ababyeyi, abantu ubwabo n'abarezi. Nta mubyeyi udohoka ku burere, kirazira kikaziririzwa. Kurera ni uguhozaho. Babyeyi, batura Rwanda muri rusange, mu rwego rwo gukurikiranira hafi imikorere y'amashuri n'imyigire y'abana, turasabwa kwegera abarezi kenshi, tukungurana inama, tukunganirana. Ni ngombwa kandi ko buri wese agaragaza uruhare rwe mu micungire y'umutungo w'ishuri arereramo. Komite z'ababyeyi zikagira uruhare rusesuye mu itegurwa rya gahunda z'ibikorwa by'amashuri, nguko uko tuzagera kuri rya reme ry'uburezi twifuza, twese dufatanyije. Uyu mushinga uzakorera mu ntara zose. Mu mujyi wa Kigali ni mu karere ka Kicukiro, hakaba haratoranyijwe amashuri 7 muri buri karere. Ubu butumwa ni ubwa Transparency International Rwanda, ibifashijwemo n'umuryango nterankunga w'Ubwongereza DFID, binyuze muri Minisiteri y'Uburezi mu mushinga ugamije guhanga udushya mu burezi, Innovation for Education. Toka Jericho, waona ndugu kirudia Jericho. Jericho ni mahali pakopa usalama, unajihatarisha uko endako, watu waovu wangoja kukuangamiza. Maisha utayapoteza. Kumbuka Jericho ya leo, ndiye Yesu mwenye kukuponya na mateso ya huyo ibilisi, naenda kupeleka ukaishi raha kwa Bwana. Msafiri nitoka Jericho, sikitiko alishikwa na watu waovu, alipigwa sana karibu kuangamia. Najihatarisha uko endako, watu waovu. Mu mujyi wa Kigali, mu majyaruguru, mu majyepfo, iburasirazuba n'iburengerazuba, bose bumva radio Amazing Grace, radio utangaje, ku murongo w'105.1 FM. Saa 12 kamili asubuhi. Il est 6h. Esawa 12 zo kumacya. It's 6 o'clock. Ni saa 12. This is Amazing Grace Christian Radio, 105.1 FM. Nyamihirwa rero tukaba dukomeje. Yego turakomeje rwose. Ikiganiro ni uburezi n'ubundi. Ikiganiro ingingo tuvuga naho ni uburezi, naho ikiganiro cyo urabizi ko ari ityazo. Ikiganiro ni ityazo, tukaba turi ku ngingo y'uburezi ku munsi wayo rero wa 10, kandi tukaba tugikomeje uko bigaragara kuko oya turakomeje. Ntiwagiye ubona utuntu dushyashya? Nagiye mbona utuntu tundi tugiye tuba twigobetsemo. Twinshi cyane utapfa kumenya. Ugasanga hari abantu bagomba gusa nkaho nyine bagera hano kugira ngo
badusobanure tutwumve tudusobanukirwe n'abantu batwumviriga. Reka rero nkubwire ko tunejejwe no kuba twongeye kuba turi kumwe n'abatumirwa bacu. Ngira ngo abatumirwa bacu n'ubundi nyine gahunda twari twahanye ntabwo yapfuye, ntabwo yahindutse, ni oya rwose ubundi ni intwari cyane. Reka tubasuhuze rero, tubahe n'umwanya abantu nabo babasuhuze, hasigaye dukomeze. Reka mpere kwa maîtresse Jeturuta. Mwaramutseho? Murakomeye cyane. Turakomeye. Buriya rero ukuntu abantu bajya bumva radio basimburana, bamwe ukaba hari abantu bari barimo bumva none. Icyo kintu nicyo kikunda kutubaho bashyashya. Wabona ari abantu batumvishe barimo kumva. Niyo mpamvu tugera ngo wongere ubibwire. Bamenye nindi. Ndi Mukeshimana Jeturuda, nkaba nkorera mu rwunge ndumurezi mu rwunge rw'amashuri rwa Kimisagara mu ishami rya primaire, mashuri abanza. Tukaba turi ku buntu butangaje. Aha, ari ku buntu butangaje rero 105 n'ireme ry'uburezi n'imibereho ya mwarimu. Bibutse kuri maîtresse kandi umaze imyaka myinshi. Ndi umurezi, umurimo nkumazemo igihe kinini, imyaka 32. Natangiye mbere ya jenoside nari ndimo uwo murimo, na nyuma yaho nanubu ndacyawurimo. Tuba twarashatse kugira ngo twungurane ibitekerezo kugira ngo tuzamure ireme ry'uburezi, turebe aho bipfira n'icyakorwa. Murakoze cyane. Reka tujye no ku rundi ruhande, naho duhafite undi mubyeyi. Yego, mwaramukanye Imana. Muri abantu bose bagize bati yego. Ni Uwamwezi Juliette, ni umwarimukazi ku kigo cy'amashuri abanza cya Kamuhoza, umurenge wa Kimisagara. Nanjye nkaba ndi umurezi ubimazemo igihe, maze imyaka 30 ndera. Nkaba rero nejejwe no kugira ngo ikiganiro cy'uburezi dutanga ku ireme ry'uburezi gitume cyubaka igihugu cyacu ku rwego rw'uburezi. Murakoze. Murakoze cyane. Ubwo rero nizere ko abantu rero bamaze kubumva. Tubanze tubakire muri studio, mujye mwakira abashyitsi mwuka byaramwe. Ntabwo ari ngombwa ngo ngende Nyamihirwa twe tubakira gusa. Hasigaye dutangira ikiganiro cyacu, aho baratubwira byinshi cyane ku bijyanye n'ibyo bakubita nabyo mu ishuri. Dore umuntu ushaka kubasuhuza. Mwaramutse? Yego. Amakuru? Abo badamu Imana ibaha umugisha, ibyo bavugaga ejo nabateze amatwi ni byiza, Imana ibaha umugisha. Urakoze cyane. Urinde kandi ukaba urahagana he? Ndi mu ntara y'Amajyaruguru, mu murenge wa Butaro. Uri mu Majyaruguru, mu murenge wa Butaro. Urakoze cyane. Noneho umunsi duhereye mu Majyaruguru. Namwe muri hehe? Mwaramutse namwe? Mwaramutse neza kasi. Amakuru ni meza. Ni mu Ruhango abo ngabo bo? Ni mu Ruhango, naje ndamushoje. Arakumva cyane. Gusa ababyeyi bacu turongeye turabashoje. Yego. Ariko nuko mwagiye muducitse. Yego. Bari bashoje batubeshye gatoya bakuyemo leta mu ivanga ireme ry'uburezi. Kandi ariyo ihora ihindura ibiremo mu burezi. Niyo nyirabayazana? Igenda ihindura ibiremo igashyiraho ikiremo kongera igahita igikuraho, kandi ibyo bica umwenda ntabwo bituma. Turabibaza neza mu kanya, urumva ko bagaruka kudusigira akanya none. Namwe turabaha umwanya rwose. Murakoze. Aha, Nyamihirwa rero urabyumva kutabaragira ati leta bundi niyo nyirabayazana mu kuzambya uburezi, ngo niyo yirwa ihindura ngo ibiremo. Kubwe rero ati bagiye bayivanyeho icyaha nari mbabaye. Bagiye bayivanyeho icyaha. Reka dukomeze twumve uyu nguyu. Mwaramutseho? Waranyarutse 1051 cyangwa 0784110334. Mwaramutse? Twafashe isuka Jean de Dieu. Fata isuka? Yego. Nanjye nkaba ndi umurezi ku Gisagara. Uri umurezi muri Gisagara? Yego. Ejo wakurikiye ikiganiro? Yego, naragikurikiye. Aha, mu bibazo wumvishemo namwe niko mubifite aho ngaho Gisagara? Nukuri. Aha, ubwo rero nawe ubutumwa bugufi urajya utwunganira. Hanyuma rero. Yego. Ndashaka ko nimugera gushaka umwanzuro, gushaka umuti. Mbaza nzara umwanzuro w'ireme ry'uburezi ryagaruka.
twohereza ubutumwa bwo kuri 0786 008692 tubusomera abandi bantu. Yego. Murakoze cyane. Aha, rero urumva n'umurezi akaba yi mu karere ka Gisagara. Nawe arakurikiye ni mu majyepfo, turacyumva ko abantu mwese mamukurikiye kugira ngo tubone dutangire. Mwaramutse? Aramutse mwabera. Amakuru. Meza ni meza. Wowe ninde tuvugana? Yitwa Rudacogwa ndi umurenge wa Sake mbumva ariho nibereye. Umurenge wa Sake mu burasirazuba. Bamusubiza umuntu uri kubaho niwe. Komera. Cyo rero. Abadamu ndabashimiye cyane Imana bahumugisha turabakiye muri radio ubuntu butangaje rwose barakaza neza barisanga. Urakoze cyane. Ejo warakurikiye? Ejo warakurikiye? Nabo nabakurikiye. Aha, ubwo rero n'umwanya wawe. Bagire munsi mwiza murakoze cyane. Urakoze nawe. Aha, uramwumva rero uyu sinababwiye ngo arimo abantu babaje bwa mbere. None ejo bari bahari baragarutse none uyu ngo yikubisemo. Reka twumve mu mujyi wa Kigali muri he. Mwaramutse? Yesashimwe Kasiye. Ahimbazwe cyane amakuru. Turashima Imana kumugina. Kumugina ninde ubwo? Tereza nsore abavandimwe bayanga muri studio. Barakumva cyane bashatse bakwikira. Anaje ntabwo nari mari bankurikira ariko uyu munsi ndabishimiye rwose. Urakoze cyane. Gitondo cyiza no ku banyarwanda bose. Nawe ntabwo ejo yakurikiye none anejejwe nuko agiye gukurikira. Mujyi wa Kigali mu burengerazuba muri hehe? Amakuru. Neza. Ninde tuvugana? Urive ibyumba murakomeye. Turaho tumeze neza. Aha, mukomere cyane. Ejo warakurikiye nawe? Ejo narakurikiye. Aha, tukaba tugiye gukomeza. Tubashimiye umwanya bongeye kwiguma. Urakoze cyane. Aha. Ibyumba. Majyaruguru urumva ko tuyatwaye neza. Burera ku mupaka hakurya tukagaruka hano ibyumba. Mwaramutse? Mwaramutse. Amakuru. Meza. Ninde tuvugana? Fabiane Kanombe mu mujyi wa Kigali. Nanjye nasuzaga abavyeyi neje n'abakurikiye. Urakoze cyane. Awa. Aha, abura umwe noneho Nyamihirwa. Umuntu wo mu burengerazuba niwe nshaka. Umwe gusa ni mu buranda ndahita mbivamo. Mwaramutse? Aramutse Kasiye. Amakuru. Konye meza. Uburo mu burengerazuba ra? Ayawo tuna baki. Uruwahe wowe? Ni mama ande? Mama Samia? Samia. Mu mujyi wa Kigali? Bansuhuritse rwose. Barimo barakumva cyane. Twakwikirije. Yego turakumva. Nyuma amasa kandi nawe aherereye ko ari hano ku Kinyana. Urakoze cyane. Bagira ibihe byiza kandi bakomeze batubwize kongera kutubesha. Uwo ninde? Bagiye rwose batubesha kuko na leta ifite uruhare runini cyane. Ako kantu mwese niko mwanose. Okay. Numvise baranose ngo batangiye babivuga neza ngo barangiza bashyigikiye leta. Nibyo. Rega leta urakoze cyane. Ntabwo ari ikintu wapfa kuvuga uko ubonye ibyo byo banabyumve. Nyine usanga hari igihe hazamo n'ikindi kintu. Mbo ati mwabagabo mutubarize imihanire ya kera n'iyubu uko igira ingaruka ku ireme ry'uburezi ni Vedaste Inyarutarama. Wowe ahise yibariza ikibazo bwangu na bwangu. Twari tubabwira ko uyu munsi turagenda tubaha umwanya uhagije wa mugani na yayo kugira ngo tukomeze turebe. Nyamihirwa watangira wereka abantu wabumvishe ko batari bariho ejo icyo twaganireho nuko byagenze. Okay, ngira ngo ejo mu kiganiro twagiranye n'aba babyeyi cyane cyane twatangiye basa nk'abaduha ubuhamya cyangwa se ubunararibonye bwabo mu bihe babayemo kuko nguko baba bo twari kumwe ejo ndetse n'abo dutangiranye umunsi babyumvise n'abantu bamaze igihe kitari gitoya mu burezi n'abantu rero babaye mu burezi igihe higaga abantu bakeya bemererwa ndetse n'abatsinze ntibemererwe kujya kwiga hakaba n'igihe
bakaba barabaye no mu burezi noneho abantu bose bemererwa n'abatsinzwe bakimuka cyangwa se bakajya kwiga. Icyo kintu kivuga neza Nyamihungiro gisubiremo nibwo ntumvire. Babaye mu burezi igihe habaho icyo bita kwemererwa hatabaho gutsinda ku buryo ahubwo n'uwabaga yatsinze atapfaga kujya kwiga. Baba no mu burezi aho abantu noneho bose bemererwa n'abatsinzwe bakajya kwiga n'abatsinzwe bakazamuka. Baba mu burezi icyantangaje naravuze ntimwarahuritse. Baba mu burezi igihe umunyeshuri yubahaga mwarimu cyane akamwubaha pe. Baba no mu burezi nk'uko twabyiyumviye aho mwarimu ari umuntu uko bivugiraga usuzugurwa kugeza no ku munyeshuri, kugeza ubwo amukandagira, kugera ubwo umunyeshuri amukandagira cyangwa akamushoza wa mugani w'ikinyarwanda mu mazina bwite, mu mazina bwite atanamwisa andi mazina ahubwo yagize. Ubwo rero barabitubwira, hari byinshi twari twaravuzeho mu kiganiro n'ubundi abatumirwa bataraza tugenda tubibabaza, bagenda babitubwira byinshi, batubwira nk'ibyo ndibuka nk'iby'amashuri y'imyuga twavugaga nk'ibya za serayi na za familiyare bagiye babibamo nk'abarimu nk'abayobozi, bagenda babitubwira uko byari bimeze muri rusange. Ibyo bintu rero noneho tuza muri rusange twaganiriye mu ibyo bintu byose, ariko hari ibyo tutaganiriyeho, akaba ari byo mpamvu tugarutse ariyo mpamvu tugarutseho kuko nk'ikibazo cya ngira ngo ingingo turi buganireho kasi hano ushatse wazibibutsa. Iya mbere cyakora ni ibirebana n'ubuzima bwa mwarimu muri ibyo bihe byose. Turareba ubuzima bwa mwarimu kuva kera na kare kugeza ubu, babona mwarimu yarabayeho ate. Turi bugaruke no kuri disipurine y'umwana, turagaruka no ku kintu nyine cya disipurine y'umwana. Twongere kandi turebe n'uruhare rwa buri muntu, kuko ejo nicyo twasorejeho. N'uruhare rw'umubyeyi n'uruhe mu kuzahura cyangwa mu kuzambya ireme ry'uburezi. Uruhare rwa mwarimu n'uruhe mu kuzahura cyangwa mu kuzambya ireme ry'uburezi. Yemwe na leta uruhare rwayo n'uruhe mu kuzahura cyangwa mu kuzambya ireme ry'uburezi. Reka rero tubwire abantu ko barajya bohereza ubutumwa bugufi kuri 0786008692. Uko wohereje ubutumwa hakiri kare niko tuba dufite umwanya wo kugira icyo tuvugaho, kuko ujya kubona ukabona babusukiye icyarimwe nyuma ugasanga ahubwo tubusize ahangaha. Niyo mpamvu mbabwira rero ngo uko wumvisha ikibazo ubutumwa buza mbureba njyewe, kandi ukabuzana ubutumwa bufite icyo buvuze, ahasigaye tukabusomera abandi. Ushatse inyunganizi turajya ducishamo rero tubahe n'umwanya. Reka rero dutangire twongera kubibariza ku bijyanye Nyamihi ibitabo ahubwo imfashanyigisho twari tukibagiwe kuko cyane cyane imfashanyigisho ku bintu urabona ari n'ikindi kintu cyabaye mu buzima mu burezi. Iki kintu cyo guhindura indimi, abantu bakava mu Rufaransa bakajya mu Cyongereza. Sinzi niba nta hantu byahuriye no guhutaza ireme ry'uburezi. Ibyo bintu rero wenda twanabivuzeho ejo, wenda wa mugani ntitwabitinzeho, kuko ndibuka ko ndetse reka nkwibutse ko mba mbyibuka umwe mu batumirwa bacu yaravuze ati ntabwo byo byanateye ikibazo, ati kuko byarahindutse natwe dutangira kwiga ku buryo twigishaga. Ndamubwira nti ubwacyo ni ikibazo, sinzi niba utabyumva, kuba ibintu byarahindutse ugatangira kwigisha mu Cyongereza utakizi none ugatangira kukiga. Nubwo cyakora barimo batubwira ko ubu ngubu bitangiye ibyo kwigisha mu Cyongereza bageragezaga no kugerageza, kandi numva ubundi kwigisha ntabwo hagombye mu bundi kugerageza, ubundi yagombye kwigisha ibintu neza. Ubwo wenda barabigarukaho, kaduheraho dukomereze ku mfashanyigisho mu kanya. Ibintu by'ururimi maîtresse byo kwiga wigeze, reka mere kuri maîtresse Juliette niwe tubwiye ati habayeho ubwa mbere bigaga ururimi, bageze aho babikuraho
baza kwiga mu kinyarwanda gusa. Reka adusanishirize mbere barigaga ya reforme itarabaye muri 79 bigeze ubwo abantu baje kwiga mu kinyarwanda. Mbese mbere biga uko guhindura ururimi byagenze guteho kugira ngo bazi bashyire mu kinyarwanda gusa igifaransa kisigare kigwa nk'ururimi. Murakoze. Ni bimwe abantu bakomeje ejo kuvuga bavuga ko ejo tutabikomejeho cyane basa nk'abadutera ibuye ngo leta twayigetse iruhande. Ntabwo twayigetse iruhande ariko leta uko itera ikiremo ntitera ikiremereye igenda itera koroshye. Imyigishirize bahindura reforme ya mbere iba bakava mu gifaransa imyigishirize mu gifaransa nababwiye ko twaheraga mu wa 4 kujyana muri 6e bahindura bagashyira mu kinyarwanda. Ni cya gihe bari bazanye umwaka wa 7 n'uwa 8 noneho abantu bakagomba no kumenya ururimi rwabo n'imyuga bakayiga mu rurimi rwabo bakazakora pratique ku buryo ku kintu bumva banakimetrije neza. Icyo gihe rero nabwiye ko bitazaga ngo bisunike gutya briswama abari batangiye muri iyo systeme barabanzaga bakarangiza cycle yabo noneho abandi bitangireho bakazamuka bari cyari ikinyarwanda nyine. Ntabwo byaburitarije cycle ko ari imeze byazamutse uko nguko kujya nibura umuntu niyiga umwuga we awumetirize kandi mu rurimi rwe kuko bagombaga kuzamura icyaro cyabo. Gusa wenda aho byabereye ni muri iki gihe twagiye mu Cyongereza niho haje ikintu gisa nk'ikiri britarize kandi ejo nabikomejeho n'ubundi bakagombye gukora reforme babanje guforma abarimu. Ahubwo babitangire rimwe Icyongereza gitangire n'abarimu reforme kandi Icyongereza nubwo hari abari barakize muri secondaire igice nacyo nk'ururimi abantu ntago bagishyiraga ingufu kuko nticyanakoreshwaga mu gihugu cyacu. Gusa nuko leta yisibona ko ako kantu katari keza igahita gushyira amaformation kandi agiye yakomeje ndetse ikagishaka n'abarimu bo hanze bo kuza kunganira ku buryo kugeza ubu bitangiye kujya mu buryo ariko byari byatangiye ubona koko harimo ikibazo. Mwarimu kwigisha ururimi nawe atararwumva akava mu ishuri akajya kwiga akava mu isomo akajya kwiga kugira ngo abone ubutanga irindi. Njyangira ikibazo ese mwebwe ibyo bintu bibazaho bibabaho mufite wenda uko mwabyakiriye ese mwabonaga byihutirwa cyane ku buryo byagombaga gukorwa gutyo byakozwe ese mubona ufite mwabyakiriye gute? Nicyo kibazo mfite ibyo bintu biba mwebwe mwabyakiriye gute? Ni bya bindi ngo mwarimu ahora ari intiti bajyaga kera abundi mwarimu bamwitaga elite DPI mwarimu ari yadabuta. Twagerageje kwiyadabuta kuko nta bundi buryo twagombaga gukora. Iyo umuntu akiyadabuta ahubwo kavuga uti kuki leta itabanje ngo dushyire muri porogaramu natwe tugiye dutange ibitekerezo mbere yo kugira ngo abiduture hejuru. Ariko mwarimu n'ubundi amenya kwihangana kandi akiyadabuta. Nyamihirwa rero ngewe nigeze kujya mu mwaka wa 3 nsanga hariho barimo kwiga ibikoresho byo muri jaride mu Cyongereza. Uzi ngo rufani kunizwa mu Cyongereza ubona kuntu ari n'urujambo rurerure narureba ku kibaho nkavuga se uyu mwana rero jambo azapfa amenye kuryandika kandi nibihekane atarabimenya. Ariko nkeka ko wenda no kuvuga mu wa 3 primaire icyo bwacyo cyabaga ari ikibazo ariko ikibazo gikomeye uhita ucyumva Kasiyani kirenze icyo ni mwarimu. No kuvuga umwana arabimenya ate na mwarimu bimwigisha atabizi? Reka nakubwira ikindi ngira ngo abo barimu barabizi. Kumenya Icyongereza ni ikintu kimwe no kumenya kukigisha ni ikindi. Kuko no kumenya kwigisha mu Cyongereza no kumenya kwigisha noneho mu Cyongereza umuntu ashobora kuba azi Icyongereza icyambere atashobora kukigishamo kubera ko atanakizi ahubwo kuko kwigisha bisaba ubundi bumenyi. Noneho rero tekereza umuntu ufite noneho ikibazo cy'Icyongereza akagira n'ikibazo cyo kwigisha ubwabyo uwo mwana urumva bihita biba ikibazo. Ahubwo bigisha mu Kinyarwanda
urwo rurimi simbizi. iyo Kasiya uyu muvandimwe mwunganire mu mbabare ariko narwaye grippe bijyanye ntabwo rimeze neza niyo mpamvu nashatse ko Juliette afata umwanya munini cyane ariko uyu muvandimwe wacu urumva yuko ngo mwarimu abashije kumenya ururimi kurwigisha ntabwo ari ikibazo kuko mwarimu n'umuntu abafaransa bajyaga bavuga ngo rometre et un savant mwarimu muri icyo gihe n'umuntu wari wateguwe ku buryo abazi methodology mbese metode yo kwigisha indimi icyo ari icyongereza ari icyongereza cyangwa se ari n'ikinyarwanda cyangwa se n'izindi ndimi zindi yabizi nta akingengezi ni metode kandi metode mwarimu aba yateguwe ku buryo arabute yo gutanga ururimi kuko ibintu byose ni imfashanyigisho kuko hari uburyo bwo kwigisha ururimi wereka umwana agafata akagera gute ntabwo rero ikibazo ari uburyo bwo kwigisha bwo gutanga icyongereza mwarimu wizindera abarezi afite yabarize methodology abazi uburyo n'inzira bwo kwigisha ahubwo icy'ingenzi ni ukumenya urwo rurimi aho rero niho wa mugani wenda nakongera nkababaza kuko mwese muvuga icyo ndacyumva kuko wenda icyo narimbaye nkuvuga je narivuze ni Kasiya yarashyize ikibazo ku mwana wigaga icyongereza ndavuga nahubwo banza wumve yuko uwo mwana uramushyiraho ikibazo ko atangiye kwiga icyongereza kare kandi ahubwo abarimu bwabo bari bakikiga wenda bataracyumva noneho icya kabiri nyine bagatangira kukigishamo n'andi masomo ako kanya kuko amasomo ntabwo ari icyongereza gusa cyagombaga kwigwa wenda ngo mwarimu ntazi icyongereza none atangiye kukiga kugira ngo akigishe ahubwo noneho biranasaba ko n'andi masomo ayigisha mu cyongereza ariko icya kabiri nk'uko banabivuze sinzi n'abarimu noneho barizindera abarezi icyo gihe niba aribo bari barimo kwigisha ku buryo wenda banakimenye icyo kintu nacyo ndumva mwebwe nshimye mwarizindera abarezi buriya hari nka pourcentage zingahe mu barimu bari barizindera abarezi tuvuga ngo bari capable kwiyadabuta mu gihe runaka bari 100%. rwose muri primaire icyo cyari cyarakemuwe kuko bari barashunguye ndetse n'abadekatere barabakuyemo n'abadesenk basigaye A2 bizindera abarezi keretse muri secondaire aho babaga ari ukwigisha isomo runaka umuntu ufite speciality akaba ari utanga ariko muri primaire niho babanje bari baragishunguye icyo ngicyo Nyamihirwa rero icyo nibuka kera baguhaye amahurizo ihurizo kugira ngo rikore byasabaga kubanza ukaryumva neza ukongera ugasoma none amahurizo ari mu cyongereza ko uwandika aba yazanye na vocabulaire ubwo umwana kugira ngo azakore amahurizo maîtresse kwenda kwigisha imibare umwana amahurizo ari mu cyongereza abana barayumva zira vocabulaire barazumva urumva ko umwana ntabwo akurangwa ahite yuzura ingobyi habaho ibintu etape step by step mbese ugomba kugenda utaguza ukagenda usobanura mbese ari ibintu ukabihuza ku buryo umwana abyumva buhoro buhoro ukavuga uti givens ibyo baduhaye asked ibyo bari kutubaza mbese ukagenda buhoro buhoro barigezaho bakabimenya ndavuga nko mu kizamini bakubita amahurizo uba ugomba kuyisomera ukayisobanurira ugatangira mu kizamini rero iyo system igitangira hagiye habaho gukora ibizamine mu ndimi zinyuranye mwana agakora mu rurimi yumva bateguraga mu ndimi zose ku buryo umwana ahitaga mu rurimi rumworoheye cyane kuko hariho abana bari barize muri francophonie nabize muri anglophonie ndetse hari n'abakoraga mu kinyarwanda bagiye bategura ibizamini mu ndimi 3 bigitangira abantu tutarametiriza ubwo umwana agahita muri rurimi bati nk'iburasirazuba hari abana bashobora kuba baraturutse za Uganda benshi niki bagakora mu cyongereza gutyo ugasanga icyo gihe byaroroshye byagiye bikomera nyuma aho abantu batangiye kugenda babimenya ndibuka ko nanjye nakoze ikizamini mu kinyarwanda nikuri ikinyarwanda hari indimi 3 igifaransa cyongereza cya leta nicyo mvuga n'ikinyarwanda nuko nikora mu kinyarwanda nkora imibare n'ikinyarwanda mu kinyarwanda ndabyibuka yuko igihe twigaga uziko mbyibutse wowe wakoze mu kinyamihirwa igihe nakoze mu gifaransa ariko reka nkubwire niba ari impuha cyangwa byari ukuri byariho
uzi ko nibutse ko twari dufite ikibazo abanyeshuri ntabwo twabyumvaga ku buryo ariko nakoze mu gifaransa cyane mu cyongereza nubwo wenda shobora kuba atari cyo narinzi cyane kurusha igifaransa kuko byaravugwaga ibi byo mbikubwire ndabyibutse sinzi yenda nawe urahita ubyibuka yuko bishoboka ko abantu bakora mu cyongereza byoroha kubona amanota abana bategura ibyoroshye rero urumva ko ntabwo ari igihe uri kubivuga gusa ahubwo nabo sinzi niba ubu wenda ariko bimeze ariko icyo gihe ndibuka ko byabagaho bikavugwa uhitamo kwikorera mu cyongereza iyo umuntu yabaga yumva icyongereza nubwo yaba atarabaga akizi cyane agapfa kukigeragezamo byavugwaga ko kubona amanota bitari bukunde byoroha ubwo wenda twatekerezaga ko nanone biterwa na kiritire cyangwa umuco w'abakosora kuko hari igihe wenda ushobora nko gusanga abantu bakuriye mu muco w'igifaransa ari abantu bumva yuko bakomeza ibintu cyane bijya bibaho ndumva dufite uko abantu bafite uko babyumvaga ikigaragara nuko iyo systeme yaje ariko kugenda ivaho kuko byo ntabwo ari byo gusa rero Nyamihirwa icyo tubonye nuko kera nk'iyo reforme bagiye kuva bashyize umwaka wa 7 n'umunani bagihinduye mu kinyarwanda ariko abari batangiye iyo promotion yarabanje irahita habanzaga hakanategurwa abazigisha mu ibyo bintu barabanza bakanategurwa ngira ngo iyi reforme yo guhindura indimi n'indimi byo byaziye icyarimwe aho abana bari bagereze bahita bakubitana n'icyongereza waba ugeze mu wa 4 amasomo yose hinduka mu cyongereza mu wa 5 yo mu wa 5 yose hinduka icyongereza bataretse ngo abo bana bose babanze barangize n'abarimo bo n'imyaka nk'ingahe bari kubona ngira ngo hari niho hantu tutari munagaruke cyane bimwe twavugaga by'imfashanyigisho niko ntekereza ariko mfite impamvu wenda kubitekereza abo mu biro by'integanyanyigisho nibaza bazabidusobanura bishoboka ko ari nayo mpamvu kubera ibyo bintu bitari byarateguwe hahise hatangira kwitabazwa ibitabo bishobora kuba atari n'ibyo mu Rwanda ari nabyo y'amazina nyine ushobora kuyabonamo ufite bivuze ngo n'ibitabo bishobora kuba byarabaga bitaranateguwe n'abanyarwanda niba byarabaga bitarateguwe n'abanyarwanda cyangwa se niba byarateguwe n'abanyarwanda bitarateguwe bambe niba bishobora kuba byabaga bitarateguriwe abanyarwanda ariko wenda hakabaho kugereranya bati igitabo tukizanye cyahura n'aba cyangwa se bikaba byarateguriwe abanyarwanda ariko bidateguwe n'abanyarwanda abanyarwanda bakereye urwamo rw'imihigo